Urabona ko iyi sosi iba ifashe harimo ubunyobwa harimo n'ibihumyo. Iyi sosi nziza cyane rero ku buzima kandi yuzuye intungamubiri nk'uko uri kubibona ni isosi ifashe. Iryoshye. Nitwizi tayi bitandira gukomeza kwinda umugabo namusanze bunda cyangerwa zibunyabungu. Intore zifashwaho ndandi wagerukiza ngabo. Genda umuhanzi udahandana twa nzinzi wanze giye narinda rya nka rya manka ryongora. Maze naba ntariye nkanga nuruzanjyana. Yemwe we genda ho turatsinze. 215 ukurinda bemeye. Nanone ndabasuhuje ndabifuriza ubuzima bwiza murya ibihumyo muze turya ibihumyo tugire ubuzima bwiza kuko ibihumyo birimo intungamubiri zihagije ndetse nk'imyunyugugu bikagira kandi igituma dusohora imyanda mu mubiri ndetse bigatuma twirinda bya binure bibi cholesterol mbi ishobora gutuma tugira indwara z'umutima n'izindi zitandukanye ikaze rero mu kiganiro cyane ariko uko muyibona zifite ibihumyo byo muri bwa bwoko buryoha aho tuvuga tuti ni inyama tukagira n'ubunyobwa ifu y'ubunyobwa tukagira igitunguru gitukura ndetse na tungurusumu ziseye tukagira inyanya tukagira poivro ikindi dukenera ni sosi tomate tugiye guteka rero isosi y'ibihumyo irimo ubunyobwa mbahaye ikaze mu kiganiro cya none nkubwira ko turi kumwe na Kigali Farms Kigali Farm niyo itunganya ikanatugezaho ibintu bihumye ubishaka rero ndakubwira nimero uhamagara kugira ngo ubashe nawe kubyigurira utangire urye inyama inyama ariko zitagira ingaruka bya bihumyo by'umwimerere bitunganyije neza byujuje ubuziranenge isafuriya ugiye gutekamo ya sosi y'ibihumyo irimo ubunyobwa urareka ikumuka yamara kumuka ugashyiramo amavuta yo gutekesha ugategereza ko ya mavuta ashya ugenda uyakwiza mu ndiba hose ngaya mbonje ari menshi kubera ko ubunyobwa nabwo burya ni amavuta turayagabanya kanze make yo guhisha igitunguru tegereje ko aya mavuta ashe namara gushya shyiremo igitunguru gitukura ndetse na ya tungurusumu tuvange maze gufata ku mavuta tudushyiramo na poivro tumaze tuvange aha turashyiramo n'inyanya kugira ngo bino birungo biri fureshi bigire rimwe n'ubundi tuvange dutegereze ko ibi birungo byacu bishya gutegereza ko bishya rero turahita dupfundikira hanyuma murabona ko hano bya birungo byacu byahiye inyanya zo zamaze gushya tujya dushyiramo sosi tomate ikiyiko kimwe tuvange nyine dukore umusosi rero uhita ushyiramo na za mushroom warangiza ukavanga zigafata kuri cya kirungo nuko ifunguro ryacu riri kugenda risa neza
isosi rero turi buteka ibiryoshye ifashe wayirisha urisha rwose ukunda. Reka dushyiramo ubunyobwa yafu y'ubunyobwa kugira ngo nayize gushya murabizi ko ubunyobwa kugira ngo bushye bisaba kuteka igihe kinini. Mezo kavanga hanyuma ubona ko kirongo cyacu cyahiye turashyiramo amazi ari buze kubyara isosi. Cyo iza kuza gushya na bya bihumyo bihiye kandi ukabona ko ari isosi ifashe. Kandi dushyiramo n'umunyu dupfundikire tureke bya bihumyo na ya sosi bishya. Urabona ko uko ducanira hano ucana ku muriro muke kugira ngo bwa bunyobwa twashyizemo butaza gushirira ku muriro muke ugakomeza ugacana kugeza ubwo za mashirumu nazo zihiye n'isosi ikaza ifashe. Nkuko uri kubibona aha ngaha biba bitarashye ni ukugira ngo mbereke impinduka zabayeho. Urakomeza mpaka ubonye bya bihumyo byahiye. Hano rero urategereza kugeza ubonye ya sosi yacu igabanutse ndetse ikaza kuba ifashe nkuko muri kubibona. Kikwereka ko ya sosi yahiye y'ibihumyo birimo n'ubunyobwa. Hano ku bugari byagenda, ku muceri byagenda, ku kawunga nuko, ku kijumba, ku mwumbati ubundi ukaryoherwa. Urabona ko iyi sosi iba ifashe, harimo ubunyobwa, harimo n'ibihumyo. Ni sosi nziza cyane rero ku buzima kandi yuzuye intungamubiri nk'uko uri kubibona. Ni isosi ifashe iryoshye. Nguko rero uko itegurwa.